ejuru turi hejo yaba diamond turi hejo yabarozi turi hejo y'indwara niho ngira nkababara ariko nimba ubasha gutinya indwara ukabasha gutinya murozi ubwo Yesu azagaragara ati ashobora kugaragara te Yesu haro kuri gukomeye muri iyi minsi haro ukiri kubyabarozi ukiri kubyabarozi ukiri no kubyubwoba abantu tugira muri uyu murimo hari ikintu namaze guhishurirwa muri iyi minsi muri iki cyumweru twari turimo ikintu namaze guhishurirwa gikomeye cyane nuko umwana w'umuntu atigeze amenya ko Imana hari uburyo butatu njye nabonyemo Imana yagiye iba mu isi rimwe ukabona Imana iraje mu kibatsi cy'umuriro noneho yamara kuza mu kibatsi cy'umuriro Mose yamara kubona ikibatsi cy'umuriro kiri kwa kariye igihuru cyaka akabona ni gishya noneho yahegera Imana ikamubwira ati kwe turi inkweto zawe aha wamaze kugera nahe n'uburyo Imana yabonaga n'abantu bayo noneho ubundi buryo ndongera ndeba uburyo Imana Abisirayeli bahamagaje kugira ngo nabo birebereye Imana ngo baragije Imana igiye kumanuka inkuba imirabyo maze umuntu w'Imana ahagarara gure ngo noneho icyo bagiye kuba babona izo nkubu byose noneho ngo umusozi uhitugotwa n'iki n'igishu ubu ni uburyo Imana nabwo yamanutse mu isi ikibaniye n'abantu bayo noneho mbona uburyo bundi bwa kabiri bukomeye mbona uburyo Imana yimanukiye mu ijuru iraza yambara umubiri abantu basangira nayo ba Petero bagasangira nayo bagahuriza amaboko ku isahani bagagendana nayo ariko iki gihe cyose bagendana n'Imana bari kumwe nayo ariko itari muri bo ni umwanya umuntu yabonye kugendana n'Imana itari muri we ariko iri kumwe nayo ikora ibitangaza akabirebesha amaso ihagurutse ikirema akabirebesha amaso ariko igihe gikomeye naho Kristo none No, yeah. Na Imana yemeye gutura mu mwana w'umuntu. None Imana itanga mise ikomeye yo kugira ngo umuntu. No, aramakuru ufite kuri Petero Imana itaratura muri we. Petero yarafite ijambo, yarafite kwizera muri we. Yarariye ibyo kurya abifite ariko abura imbaraga muri we. Imana itaratura muri we. Ariko Imana irabanza iramwigisha mu butumwa Yesu arabanza mu butumwa Petero arabufata agumana ijambo ry'Imana. Ngo ariko noneho ikintu kikugaragariza uyu mugabo ngo Yesu agiye gupfa Petero nawe yiyemeza neza kari bupfane nawe kubera ubu ijambo yari afite ryamwemeye iryo shakara rifite kuvuga ati nanjye ndijana na Yesu mu rugo ariko kubera imbaraga z'Imana zitari zabe muri we Yesu aramureba aravuga ngo ya sakiraza kubika wa mwana unyihakanye inshuro hari icyumura hari isanze hari icyitaragera muri we ariko niba ndakubona icyaburaga cyari iki cyari uko namara kubavamo namara kubavamo Petero azaba uwundi none umva nsoze neza reka mbanze icyizere mugabira umuri reka mbanze soza ahangaha eko ya Yesu arangije Imana irangije isubira mu ijuru ariko ibwira aba bagabira babwira ngo mutegerereze mu mwuka nimujye no mwivuga butuko nimubanze mubegere mubanze mubone umusatsi mubanze mubone imbaraga mbanze ngaruke nkorere muri mwebwe hanyuma mubone kumpana mubanze mushire ku munsi wa 50 ku munsi wa Pentekote Yesu none hagaruka mubi aragaruka none Imana iragaruka itura mu bantu mundimi z'umuriro none Imana Imana imanutse imaze gutura mu bantu abihakanaga Imana isake zitarabika none barasohoka Petero ku manywa y'ihangu amaze kubona atereka mbabwire abaturage uyu mugabo yari kombye ibintu muri uyu mugabo profesi uri murayumva uyu mugabo hari uburyo ikintu gikomeye cyane ubu ngubu isi ya none iri muri cyagiye abantu benshi bari muri cyagiye cyo kubika ku isake bari muri cyagiye cyo kubika muri cyagiye cya Petero mbere yuko akiri kumwe na Yesu abantu benshi barameze nk'aho bega bari kumwe na Yesu ariko ntabwo bari bagera mu gihe cy'uko noneho Yesu aje gutuma narindiho mvuga ngo noneho bashira ubwoba ibyabatera ubwoba bya bindi byo kwihishahisha rakatangaraje ariko dayimoni yagenda tufite ubwoba umva icyo nabanje kumenya ngenda amenye yuko nta muvuga gutuma ugomba kugira ubwoba
ariko ikintu kimunasobanukiwe neza fashwa na rya jambo Paulo yavuze nuko